icyambere rwose kuri bo ni grandpa. In fact banyita papa pa. Ariko umukuru ugiye kugira imyaka ine hari wegeze gusaba umubyeyi we ngo baze kunsura baza bansanga hano mu office mu biro hano hari ahantu hanze nyiranyira ngo sinzi niba hari ahantu ushaka kubibona hari ahantu hari nabonaga inzuki nyinshi ndeba nicaye mu office ndebera mu birahure nk'aha nza kubona ahantu hari inzuki nyinshi mbwira abantu ngo bashyireho umutiba bawushyiraho inzuki ziraza zitangira gukora ubuki baje kunsura rero ndamwereka mwereka inzuki I've interested agumya ashaka kubireba ko nta mugara ko tutajya hanze kubera ko zishobora kumurya hanyuma arataha aho batahiye hashize iminsi hari abantu baje kubasura mu rugo iwabo hanyuma baganira umwe mu bashyitsi aramubaza ati papa papa turamuzi ati atakora iki undi aramubwira ngo ndeberera inzuki urumuvumbu ibikorwa bye biratangaje abahanga batandukanye bagira amatsiko yo kumenya uko atekereza iyo ugeze mu bihugu nka za Cameroon usanga abajene babo bose bavuga bati nta wundi mu president ukwiye kuyobora umugabane wa Afrika ni Paul Kagame politike ye uburyo akoramo bituma amahanga akomeza gutangazwa n'ubuhanga n'ubushishoze bubitse mu bitekerezo by'uyu mugabo uyu numwe mu banyabigwi u Rwanda rwagize binagoye ko ashobora kuzaboneka undi wamusimbura ngiye kukubwira bimwe mu byamuranze mu buzima bwe kugeza uno munsi njye uri kumva nitwa Amini Ntashyo ndumwuzukuru wa Rutaremara Emmanuel ngo uhaye ikaze kuri Ntashyo TV ushaka kunyita umuheburayo Perezida Paul Kagame yavutse nk'abandi bana ku wa gatatu tariki 26 Ukwakira mu mwaka w'igihumbi kimwe 1927 avukira ku musozi wa Nyarutove muri Tambwe mu Ruhango y'ubu mu Rwanda rw'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Paul Kagame yavutse ari umuherezi mu muryango w'abana batandatu abahungu babiri n'abakobwa bane kuri se Rutagambwa Rugambwa Deogracias na Asteria n'umuryango wari wishoboye mu Rwanda rw'icyo gihe dore ko wari utunze amashyo Rutagambwa akaba umucuruzi w'ikawa ndetse n'umwe mu batangije koperative ya Trafipro mu Rwanda iminsi ya mbere ya president Paul Kagame mu Rwanda yari myiza nubwo ibihe igihugu cyarimo byo byari bikomeye dore ko aribwo hari kuvuka imvururu zishingiye ku moko n'amashyaka byari bigamije gufasha abakoloni kwikiza ubwami mu Rwanda mu gihe ku rundi ruhande umwami Mutara gatatu Rudahigwa yifuzaga ku Rwanda rutavugirwamo n'ababirigi umuryango wa Kagame yavukiyemo wari abakristu gatolika ndetse byatumye abatizwa mu minsi ya mbere akivuka abatirizwa ikabwayi ahari icyicaro cya kiliziya gatolika mu Rwanda umuryango wa Paul Kagame wari ufite amaraso y'ibwami dore ko ku ruhande rwa papa we umuryango mugari akomokamo ari wo wabyaraga abagabe kazi mu gihe mama we yari mu byaro w'umwami kazi Rosalia Gicanda Perezida Kagame avuga ko nubwo akomoka mu muryango nk'ukomeye atari byahagaciro kuko nta uhitamo havukira ati ndu wirata nubwo nabyo ntabyo nakora
nakwirata ibyo nagezeho ubwanjye. Imyaka ine ya mbere yari myiza kuri Paul Kagame kugeza ku itariki esheshatu Gushyingo mwaka w'igihumbi kimwe 1961. Ubwo umuryango we wahungaga kubera imvururu zari ziri mu gihugu, abahutu bibasira abatutsi bakabica, kubatwikira no kubasahura. Icyo gihe umuryango we wahunze, hari igitero cyateguwe cyagombaga kuza kuwutsemba. Mu gitabo A Conversation with President of Rwanda cyanditswe n'umunyamakuru François Soudan, Perezida Kagame yagize ati: iyo ufite imyaka 3-4 uba ufite ishusho y'ikintu cyakubayeho gikomeye. Iyo rero wongeyeho ibyo wabwiwe n'abandi birushaho kukujyamo cyane. Nibuka ko umunsi wa nyuma twatatanywaga, uwo munsi bari gutwika inzu, bica amatungo, ndetse ubona ko umugambi wari ukwikiza abari basigaye ubundi bakazi wacu. Ntabwo twari dutuye kure y'umuhanda. Umuryango wahungiye mu Mutara hafi y'umupaka w'u Rwanda na Uganda, aho mama we yavukaga, naho bakomeza kwibasirwa kugeza ubwo hafatwaga umwanzuro wo guhungira mu gihugu cy'Ubugande. Ubuzima bwo mu buhunzi bwari bugoye muri Uganda. Perezida Kagame yibuka ko bakigera muri Uganda ahitwa Kamwezi, babanje gukodesha inzu, nyuma baza kwimurwa bajyanwa rwagati muri Uganda mu nkambi zimunze. Ubuzima bwari bugoye muri Uganda byatumye babiri muri bashikibe bagarurwa mu Rwanda kurerwa mu muryango wasigaye, abandi bana bakomeza kubana n'ababyeyi muri Uganda batunzwe n'inkunga z'intica ntikize zatangwaga n'umuryango mpuzamahanga wita ku munzi HSR. Ubwo yarageze igihe cyo gutangira ishuri, Paul Kagame yagiye kwiga muri Rwengoro Primary School, ishuri riherereye mu majyaruguru ya Mbarara. Nubwo ubushobozi mu muryango bwari buke, ntacyo byari bitwaye cyane kuko amashuri abanza kwiga byari ubuntu. Byahinduye isura mu mashuri yisumbuye, aho byasabaga ko umuntu yirwanaho. Abiganye na Perezida Paul Kagame bavuga ko yari umunyeshuri witonda, ucisha make, ariko ufite igitinyiro cya kiyobozi kandi utihanganira amafuti. Iyi myitwarire yatumye agirwa n'umuyobozi w'ishuri. Amashuri abanza Kagame yasoje afite amanota meza mu karere, ndetse atsindira kujya mu mashuri yisumbuye ku Ntare School, rimwe mu mashuri yari akomeye muri Uganda, ari naho Perezida Yoweri Museveni yize. Ku myaka 15 papa wa Paul Kagame yitabye Imana, bitangira kugira ingaruka ku myitwarire ye ku ishuri, nk'uko yabitangarije umwanditsi Stephen Kize mu gitabo A Thousand Hills, Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamed It. Muri iki gihe Paul Kagame yatangiye kurwana ku ishuri by'umwihariko kutihanganira abanyayuganda babaga baserereza abana b'abanyarwanda bimunze. Amanota yo mu ishuri nayo yatangiye kugabanyuka. Byarushijeho kuba bibi mwaka w'1976, ubwo yamenyaga amakuru y'inshuti ye yo mu bwana biganaga Fred Gisa Rwigema, banamenyanye guhera mwaka w'1964 yaburiwe irengero. Iki gihe Fred yari yagiye mu nyeshyamba za Fronasa zaharaniraga kubohora Uganda. Icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye Kagame yagikomereje kuri Old Kampala Senior Secondary School, ishuri ryari mu murwa mukuru wa Kampala. Ni ishuri ry'amateka kuko ryahoze ryigamo abana b'abahinde babaga baraje kubaka imihanda ya gari ya moshi mu bice byakoronizwaga n'Abongereza muri Afurika y'Iburasirazuba. Umwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye yarawutsinzwe kubera ibyo bibazo bitandukanye yagiye ahura nabyo. Yagiye kwinginga nyina wabo wari wishoboye ngo amurihire, arabyanga birushaho kumubabaza. Perezida Kagame yaje kumenya ko hari undi mwene wabo uba muri Uganda ujya ufasha abanyeshuri kujya kwiga kaminuza mu Busuwisi. Yamugezeho ngo agerageze amahirwe ariko biranga. Perezida Kagame yabwiye Kinza ati: yohereje abandi bantu batatu kwigayo, ntabwo ari uko bari bafite amanota meza, ariko bari bafitanye amasano ya hafi. Wenda nanjye iyo nza gukomeza guhatiriza byari gukunda, ariko njye siko neye, sinkunda guhatiriza. Mu mwaka w'1977 Paul Kagame yagiye mu Rwanda agiye gusura umuryango, ariko by'umwihariko agamije kurumenya no kumenya byinshi ku makuru yarubwirwagaho. Muri icyo gihe kwinjira mu Rwanda byari byoroshye ku banyeshuri muri Uganda kuko byasabaga kwitwaza ikarita y'ishuri n'icyangombwa cyo mu karere utuyemo. Icyakora ku munzi
zisanzwe byo byari kuba ibindi bindi kuko bitari byemewe. Ikindi nuko iyo Kagame aza kwinjira mu Rwanda afite ibyangombwa bigaragaza ko ari impunzi, bari gutangira kumukeka amababa. Kagame yigeze kubwira Soudan ati izi mapuro ntabwo zabaga zerekana kuri impunzi, polisi yagufataga nkaho uri umunyayuganda. Amaze kwinjira ku butaka bw'u Rwanda, yafashe taxi imugeza mu mujyi wa Kigali, aho yahuriye na nyirarume wari warize Czechoslovaki. Muri iyo minsi yamaze Kigali ngo yagendaga mu masaha y'ijoro yirinda guhura n'abashinzwe umutekano bakamubaza byinshi. Mu duce yabashije kugeramo icyo gihe n'akabare kabaga mu Kiyovu kakundaga kugendwamo n'abayobozi bakomeye mu gihugu ndetse n'abadiplomate. Aha avuga ko yahazaga kenshi akicara akanywa Fanta Orange yicaye wenyine yumviriza ibiganiro abaje muri aka kabari babaga baganira, byibandaga kuri politiki mu gihugu. Mu Rwanda bwa mbere yahamaze ibyumweru bitandatu, ahagaruka nyuma mu mwaka w'1978. Kuri inshuro yirinze umujyi, yibanda ku gusura ibyaro byo mu Rwanda aho kuguma mu mujyi. Iyi minsi yose yamaze mu Rwanda ngo yamufashije kumva neza ibibazo abanyarwanda bari bafite na politiki ishingiye ku ivangura yari ihari. Amata y'amavuta akiva mu Rwanda, inshuti ye yo mu bwana Fred Rwigema yongera kugaragara muri Uganda nyuma y'imyaka hafi itatu yitozanya n'inyeshyamba za Fronasa ibijyanye n'igisirikare. Nyuma yo kongera guhura na Kagame, gisatangiye gushakira abandi basore b'abanyarwanda amahirwe yo kwiga ibya gisirikare, ari nabwo Kagame yabonaga amahirwe yo kujya kwiga iby'ubutasi muri Tanzania. Muri Tanzania yahamaze amezi 8. Muri Gashyantare mu mwaka w'1981, Paul Kagame n'abandi basore barimo Fred Rwigema binjiye mu nyeshyamba za NRI za UN7. Bakomeje kurwana muri izo nyeshyamba kugeza mu mwaka w'1986, ubwo NRI yatsindaga ikabohora Uganda. Muri iki gihe 20% by'ingabo uwo mutwe wari ufite bari Abanyarwanda. Uku gutsinda kwa NRI kwahaye imbaraga Abanyarwanda bari mu ngabo za Museveni biyemeza gukoresha ubwo bunararibonye mu kubohora u Rwanda rwari rufite abategetsi bamaze kuvuga ko rwuzuye nta wundi muntu wemerewe kurujyamo. Mu mwaka w'1987 nibwo hashinzwe FPR Inkotanyi nk'umutwe wa politiki, waje no gushinga umutwe wa gisirikare RPA. Byatwaye imyaka itatu ngo uyu mutwe ubumaze kwisunganya utangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda. Imyaka hafi ine uru rugamba rwamaze, Major General Paul Kagame niwe wari uyoboye, dore ko Major General Fred Rwigema yatabarutse arashwe ku munsi wa kabiri w'urugamba. Ayo namwe mu mateka y'ibanze nakubwira ku munyabigwi His Excellency Paul Kagame. Reka igice cya kabiri cy'amateka tuzagikurikira ubutaha. Ni Ntashyo TV, ni Amini Ntashyo wumvaga. Komeza umererwe neza cyane.